Uyu munsi dufite umubyeyi tugiye kuganira, kandi tunasaba imbabazi ko hari ikiganiro twakoze tuza kumentioningamo cyangwa se tuza kuvugamo amazina y'abantu bataduhaye right cyangwa se uburenganzira bwo kuvuga amazina yabo. Nyuma tuza kugihindura, ariko muri make content yo ntabwo iri buhinduke, cyangwa se ubuhamya yatanze ntabwo buri buhinduke, nibwo tugiye kuganiraho n'ubundi, ariko amazina yo ntayarimo. Tubisabiye imbabazi. Turakwakiriye. Murakoze. Meze neza? Meze neza. Amakuru yawe ubundi? Amakuru ni isanzwe. Ni ibisanzwe gute? Ni buhoro buhoro. Mbora. Amakuru atari meza cyane ntabwo ari buhoro. Ubushize twakoze ikiganiro uzamo kuvugamo abana bawe, nyuma baraduhamagara badutegeka ko twakuramo amazina yabo. Ubundi biriya byagaragazaga iki? Wowe nkawe biguha iyihe sura? Nta muntu wemera ubundi ko avugwa uko ari. Ukuri nyine kwarapfukirana. Birashoboka. Oh, kugira ngo dutangire noneho, watangira wibwira abantu badukurikiye barebye ikiganiro bwa mbere. Mbibutsa ko abantu tugiye kuganira ku ngingo nyinshi z'uko yagiye umukobwa we yakoze ubukwe bakabamusohoramo nyine, kandi urumva ari we umubyeyi w'umwana wakoze ubukwe. Nimvuga umubyeyi mwumve biologically, ni umubyeyi nyine. Biologique. Yes. Noneho tugiye kuganira, ni ingingo tubuganireho ku bijyanye n'urubyaro rwawe, urushako, nanone turagarukaho amashuri nayo tuyagarukeho. Turakwakiriye. Murakoze. Mwatangira mutwibwira. Nitwa Mukankusi Olive, mvuka mu karere ka Rusizi, mu murenge wa Gikundamvura, akagari Nyamigina. Ubu mbarizwa mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Ruhuha, mu kagari ka Ruhuha, mu mudugudu wa Ruhuha ya mbere. Nk'uko binsabye, nize amashuri abanza nyine mu murenge mvukamo wa Gikundamvura. Hari cycle rero supérieur twize imyaka 8 muri primaire. Mwigaga mu myaka 8? Twigaga imyaka 8. Yari isanzwe ari 6, baza gushyiraho système y'imyaka 8. Ndangije rero primaire, amashuri abanza, nagiye kwiga mu ishuri ryisumbuye i Nyamasheke yitwaga Sainte Famille Nyamasheke. Nigayo imibare, ibinyabuzima n'ubutabire, icyo bita mathématique, chimie, biologie. Ndangiza imyaka 6. Ndangije imyaka 6, nakoze muri Technoserve, muri ni ONG ya Technoserve mu muceri wa Bugarama. Nyuma naje kuhava njya mu ruganda rwa sima yari Mashyuza. Ubwo hari mu wuhe mwaka? Nageze muri cimenterie kuwa mbere, itariki 21 z'ukwa mbere, 91. Mwarayariye. Ibisanzwe. Oh, kaminuza? Kaminuza nayize ndi mu Bugesera, ndangije kubyara abana banjye barindwi. Ngira ngo umwana wa nyuma yari afite imyaka 5 njya kwiga kaminuza. Nagiye muri 2008, niga muri kaminuza ya Kibungo, INATEK, niga agriculture engineering imyaka 5. Mwarasomye, wow, muri umuscientiste. Scientifique. Turakomeje. Ubu ubundi tugarutse gushaka, wo bifata nk'iki ku ruhande rwawe? Ku ruhande Buri wese aba afite uko abisobanura. Buri wese afite igisobanuro définition yatanga ku gushaka, kuko gushaka ni ikindi kintu. Urumva uba uvuye mu buzima bw'ingaragu ugiye mu buzima bw'abashakanye nyine, nk'uko gushaka babivuga. Ariko ku giti cyanjye ngewe ntabwo byabaye inzira nziza, ni inzira ndende igoye, yangoye cyane, kuko njye nashakanye n'umugabo dusezerana mu cyahoze ari komine Bugarama, itariki ku wa kane saa 4, itariki 24 z'ukwa kane, 1992. Hari mu bihe by'intambara bitameze neza. 94 yabaye dufite abana babiri n'inda. Ubwo ni jenoside, yes. Jenoside. Période ya jenoside yabaye dufite abana babiri n'inda. Umwana umwe niwo nari narabyaye bwite, navuga ngo umwana biologique. Undi mwana, mama we yari yitabye Imana. Ndamwonsa, murerana n'umwana wanjye. Jenoside rero yabaye ntwite inda biologique ya kabiri, ariko ku bana yari umwana wa gatatu. Wow. Yego. Uwo mwana ariho wareraga? Uwo mwana narera nonkeje, ntabwo namureze, naramwonkeje. Umwana twatandukanye 94 nyine, abantu bamwe bahunze bagiye Kongo. Papa w'umwana arambwira ngo muhe umwana, aramujyana. Kuva icyo gihe nirirwa mushakisha, ndasenga, nkasaba Imana ngo Yitwa nde uwo mwana we? Uwo mwana Kuvuga yitwa nta David. kibazo. Yitwa David nde? Yego. Yitwa David nde? Uwo nyine uwo wareraga? Uwo nareraga yitwa David. Okay. Naramushakishije kuva natangiye kumushaka 97. Uramubura. Nagiye nandika ku HCR ndetse ahantu henshi naramushakishije, sindamubona kugeza uyu munsi, ariko nsenga Imana niba atarapfuye tuzabonana. Yego. Oh, urabyaye, urareze, noneho Wamfashije ikibazo cy'ubushako. Noneho Urushako kuri jyewe mbona ari inzira ndende kandi itarambereye nziza na gato, kuko twashakanye, nakubwiye ko twashakanye 92, itariki 24 z'ukwa kane, saa 4 za mu gitondo. Aho wibuka n'amasaha? 92. Ndabyibuka. Tumaze gusezerana, nkuko twasezeranye mu kwa kane, ukwezi kwa gatandatu umugabo nari muzi ku buryo buhagije. Ubwo mu mezi 2? 2 yonyine, kuko hari ikintu yakoze mpita mumenya. Ndavuga nti uyu muntu uretse kwihangana ni ikigeragezo. Hari ukuntu ababyeyi batugira inama tukiri batoya. Hari ukuntu mama wawe yakubwiraga ati urushako bimera gutya, uzihangana, akaba aribyo byaguhaye imbaraga zo guhita ukomera mu mezi Urabona, 2 wari ubundi umaze kera kumenya. barakubwiraga ngo ugiye gushaka, ariko kirazira kugaruka. Nawe ukagenda ubizi kandi ubifashe nk'ihame. Kandi nanone gushaka ntabwo ari ukuvuga ngo reka njyeyo nongere ngaruke. Ugomba gushaka ugahamya, kubaka urugo, ukabyara abana mu gihe Imana ibahaye umugisha. Mwababura nabwo mukihangana mukabana, ariko hari igihe gikomera ugahitamo kuvayo. Ngewe rero byabaye ibintu navuga bibi, ni ubuzima bukakaye naciyemo, kuko jenoside ibaye Warakubitwaga se? Umugabo wanjye ntabwo arwana, ariko biruta ubuzima cyangwa se imibereho cyangwa se imico ye biruta n'urwana. Urwana nibyo byiza, kuko uramumenya ukavuga uti ndi bumuhunge. Ukavuga uti nataha ndaba nateguye neza, mwakire, muhe keya, ariko yenda ngira uko muhunga. Ujya utinya utavuga, yavuga akavuga iryica, ijambo ribi, kumva ntabwo ari byiza mu buzima ku bantu babana. Ariko we namumenye kare. Mu mezi 2? Mu mezi 2 nari muzi bihagije. Hari Hari ikintu ukuntu yakoze. umuntu, hari ukuntu hari ukuntu nyine izi couple nyine, hari ukuntu zikundana zikamarana nk'imyaka 2 bakaba baraziranye, bati so wowe wamumenye mu mezi 2 gusa nyuma y'uko mubana? Nyuma y'uko tubana, kuko nsubiye inyuma gato, yansabye urukundo ndarumwemerera, ariko hagati aho nari narasabwe n'undi muhungu. Biza guca nyine mu bintu Bari baratanze inkwano? Cyane. Wica ubukwe? Aba ari we unsaba ngo tubwice, ndabyemera. Urumva, sinzi niba ari njye namukunze cyangwa niba ari we wankunze, ariko urebye twarakundanye, kuko nta washyizeho undi agahato, nta n'uwarebye ko yenda ari ngo dushingire kuri iki, oya. Hari akantu gato kaduhuje. Nigeze no gutanga ubuhamya 97, itariki 16 z'ukwa kane, i Bugarama, mu murenge wa Muganza, kuri cimenterie nyine. Mvuga ubuhamya bwanjye nawe muri jenoside. Byari ibintu bikomeye cyane kandi bibi, kuko yarokokeye umuryango iwacu. Ariko nsubiye inyuma ku kintu cyaduhuje, navuga ngo cyaduhuje neza. Mu gihe cya période ya jenoside, mbere ya 94, muri 90, uzi ko bavugaga ngo u Rwanda ngo rwatewe, ngo ruturutswe mu Mutara norumaruma, babohora u Rwanda. Noneho baje gufunga abantu, babafunga mu byitso. Ngira ngo ibyo ntubizi wowe. Unfortunately, ntabwo mbizi Ntabwo kuko ndi wa Ariko nyuma ya wenda jenoside. wabyize muri segonderi. Yego, nabyize muri Abantu segonderi. rero bafunzwe, byageze aho barafungurwa, ariko bakaba batemerewe gutembera ku butaka bw'u Rwanda badafite urupapuro bitaga laissez-passer. Laissez-passer ubwo nayita Ni passport. Ah, hari laissez-passer, hari na passport. Yes, hari laissez-passer. Reka tubyite urupapuro rw'inzira. Urupapuro rw'inzira, feuille de route. Yes. Wagombaga gutanga udufoto kugira ngo hagombaga udufoto duto twa pasiporo. We rero yari afite utwo dufoto négatif. Bashaka umuntu watumukururira ngo hasi udufoto be, arababura. Umukobwa umwe arababwira ati: "Ngenzi umwana watangiye akazi muri cimenterie ejo bundi tiyabikora." Baza kundeba. Ni nawe mukobwa waje kundeba. Aje kundeba, ndamubwira nti: "Ndi ready, ariko nzaza nambaye neza. Ntuze uyu munsi, usubireyo, uzaze kuwa gatanu, nzaza nambaye neza." Kwambara neza ni nuko naje nambaye agakabutura imbere y'ipantaro kugira ngo nze gushyiramo twa tuntu ntibatubone. Baje kutumpa rero, ndatujyana, njya kudukuruza, ndatubona, ntubona bigoye kuko nahageze saa 1 kuri studio, ariko mpava saa 11 z'umugoroba. Udufoto rero naratumuzaniye, abona pasiporo, ashobora gutembera, kuko yari aje kureba bene wabo n'iwabo, ndetse igakoma aza no kwa mukuru we hano ku Ruhuha, hariya ku Ruhuha mu Bugesera. Hanyuma rero agarutse, ko icyo gihe uwari premier ministre yasabye ko abantu bafunzwe mu byitso barengana basubizwe ku kazi. Yaragarutse ku kazi, agarutse aza kunshaka kubera twa dufoto nari namuhaye. Ariko aje kunshaka, akandi gato nuko Icyo gihe wari ukiri umukobwa? Nari nkiri umukobwa, nari nkiri umwana. Agarutse, barongeye barabafunga ngo bari bagiye guteza umutekano muke mu gihugu. Ndumva naragize uruhare mu gufungurwa kwe, kibaye kabiri. Ibyo bibiri rero nibyo yashingiye haza kundeba. Arambwira ati: "Reka tubane." Ansaba urukundo. Nari narasabwe, ni nawe wampaye akabrouillon, nakwita brouillon y'ibyo ndi buvuge. Urabona telefone izi ngendanwa ntazari zihari, ariko hari telefone fixe kuko twari dufite uruganda rukomeye mu Rwanda. Twagiye kuri telefone rero, no, ansaba ibyo mbwira wa muchéri wanjye. Ubukwe burapfa, nshyingirwa nawe. Yabyumvise umuchéri wawe? Tugaruke inyuma gatoya, umuchéri wawe yabyumvise uwa mbere? Yarabyakiriye. Burya mu buzima urakira. Inkwano se yari yaratanze? Yari umuntu wari warize muri École Royale Militaire mu Bubiligi. Ntabwo yigeze asaba izo nkwano, yabirekeyeho. Imiryango se nyine, famille zo Bambajije zose? nyine uko byagenze, mbabwira nti: "Oya, ni uyu nguyu." Se ko iki ahubwo tubwira ubundi byagenze bite, message wamuhaye nuko iteye Namuhaye amatsiko. message nyine imubwira nti: Bya bindi twari turimo turahagaritse." Bihagaritse kubera Ati: iki? "Impamvu ntuzimbaze, ahubwo ubyakire." Nuko byagenze. Wasanga ari we wasanga ari wowe none se ntabwo byumvikana. Birumvikana. Ubwo rero niko Gutyo gusa, for nothing, uramubwira ngo mbugurire ngo nta Ya gahunda twari dufitanye turayihagaritse. Impamvu yihe ntuyimbaze, ubyakire. Nise ubundi murumva ni facts ebyiri zo kuba warakoreye uwo muntu, uyu umugabo wawe mwabyaranye nyine Twashakanye. Mwashakanye nyuma, ni uko wamukoreye izi affaires ebyiri zo kuba wamushakira passport, I mean, Amafoto. Amafoto No n'urupapuro rw'inzira. Ese ubu ngubu wowe wari warize muri École Royale Militaire mu Bubiligi. Ehe, none se we nta memories cyangwa se nyine souvenir mwari mufitanye ku buryo Kubera ko tutabanye, urumva iyo haje undi za zindi zirasibama. Ufata umushya, kandi twari dukundanye, uretse ko haje kuzamo kidobya nyine. Satani ntabwo igibura aho ica, yarayemereye irahaca. Ubu ngubu arahari si ubu ngubu? Uwa Wanze. kera yitabye Imana. Amakuru ndayafite ko yitabye Imana. Aya, pole sana, ni ex wawe. None se tugaruke noneho, muba Tuba murashyingiwe? Turashyingiwe, turabana, tubyarana umwana wa mbere. Igihe cyo kubyara umwana wa mbere nyine, umuturanyi twari duturanye hafi, nawe ajya kubyara, hanyuma. Ndumva twarabanje kuri dispensaire ya Mashyuza y'uruganda, turahava tujya kuri dispensaire Mashesha. Tuhageze warabyara, wa mumama arabyara, njyewe banjyana kuri hôpital Mibirizi. Nibwo ni Cyangugu, ni Rusizi. Mbyara mbazwe. Wa mumama yari yatashye, urumva, kuri ya dispensaire ya Mashesha. Ageze mu rugo, mbese sinzi akabazo kabaye, arapfa, ararwara, bamugarura ku bitaro Imibirizi, ahita yitaba Imana. Yitabye Imana rero, wa mwana namureranye n'uwanjye. Nawe uramwonsa. Ni umwana wagize amateka meza mu buzima bwacu, yewe n'umugabo. Muri 94 nyine, nyuma ya jenoside, umugabo wanjye yigeze yahungiyeyo avuye iwacu. Agezeyo, papa wa mwana aramwakira, aramubwira ati: "Ntibishoboka ko ntagira icyo nkora ku buzima bwawe, ndetse ngomba kubusova uko bishoboka kose, kugira ngo, kuko umugore wawe hari ikintu yakoze muri uru rugo tutakwibagirwa." Nanjye naje kuhaba, mpaba ntwite, mfite n'umwana wa wundi wanjye nabyaye, ariko wa wundi nawe mufite, ari abana babiri n'inda. Igitero kigeze kuza gishaka, kirambaza kiti: "Umwana wawe ni uwuhe?" Nerekana uwanjye nabyaye. Bahita bavuga ngo nibansubize abana banjye bombi mu gihe mvugishije ukuri. Aho uzaba hose, ukuri ni ingenzi. Ubwo nabwo uwo mwana akiza uwanjye. Yego. Nuko bakubwiye. Wow, none se tugeze mu rushako nyine, noneho nyuma ya Gikomeje nyine. Ubwo nyuma ya jenoside rero, urumva twari twahuye n'ibintu bikomeye, turi kumwe, turushye, tunaniwe kandi tunanijwe. Byabaye ngombwa ko tuva i Mashyuza, aho nyine kuri cimenterie Mashyuza, kuko twari tuhatuye, tuhafite n'inzu. Ariko urumva nyuma ya jenoside nta nzu twari tugifite, bari barayisenye. Tuza gutura ku Ruhuha, ahabaga ababyeyi be ndetse n'umuryango we. Mu Bugesera? Mu Bugesera. Ubwo ni muri 90 na 96. 96. Twahageze mu kwezi kwa kane, tariki 20, kuwa gatandatu. Turahaba, ariko tuhageze umuryango ntiwanyishimira. Abaturage bose ba Ruhuha barabizi, n'Ubugesera bwose barabizi. Abari bazi uwo muryango ntabwo bishimiye ko umugabo anzana mu muryango wabo. Kuko no mu muryango wabo higeze gupfa umwana, bavuga ko ari njye mwishe. Ibyo birakomeza biba bibi, kuko ntabwo banyishimiye, urumva. Umugabo nawe yaje guhinduka, akumva amabwire nyine y'uwo muryango we, bene wabo, akumva amabwire yabo, ariko ntabwo ariyo yubaka, kandi yari umuntu ukuze. Byaje rero kugera aho muri 2007, tariki ya 1 z'ukwezi kwa mbere 2007, urumva hari ku Bunani, yari umunsi mwiza w'ibyishimo. Arambwira ati: "Jyewe buriya nararwaye, naramugaye." So wamugaye ute? Ni umugabo w'umusore ugenda ukomeye, ugenda neza. Arambwira ati: "Nabaye ikiremba." Yabaye ikiremba? Yego. Namuvuje ahantu henshi, ariko kwari ukubeshya. Ko iki yakubeshyaga? Ni stratégie ze yakoreshaga kugira ngo ashaka Simbizi. uburyo mutandukana. Birashoboka, simbizi. Kuko buriya ntabwo wasoma mu mutima w'umuntu, ugenda avuga ibyambayeho. Kuki wavuga ko yari ari kukubeshya? Wegeraga ba muganga Twajyaga kwa bakaguha muganga. résultat? Twagiye kwa muganga, ndetse no kwa Kanimba twarahageze, ndibwira. Hanyuma baratuvura. Umuganga aravuga ati: "Njyewe ndabona nta kibazo ufite." Tukahava tukajya n'ahandi, kuko njye numvaga kuvuga ko nta kibazo kandi nzi neza ko gihari. Ndetse akanambwira ati: "Mfite isoni zo kuvuga." Nkamubwira nti: "Ndagufasha." Rimwe na rimwe nkavuga, muganga atese ko ari wowe uvuga, ati: "Ninjye mbabaye, ko ninjye nari mbabaye." Ariko rimwe bakamuha imiti, yayirangiza nkamubaza nti: "Ese urumva bimeze bite?" Ati: "Reka da, ndacyari kwa kundi." Muri 2008 rero naje gufata gahunda, aravuga nti: "Umugabo ubwo bigenze bitya, reka nigire kwiga." Njya kwiga 2008, mu kwa mbere 2008. Ubwo wagiye muri university? Yego. Wiga agricultural engineering? Yego. Imyaka 5. Narangije tariki 13, graduated yabaye tariki 13 z'ukwezi kwa Graduation karindwi. yabaye? Tariki 13 z'ukwezi kwa karindwi, 2013. Okay, none tugarutse, ufite abana barindwi ubu ngubu? Mfite abana barindwi, ntari kuba narabyaye n'abandi yatamugara nyine, babyumva nabo hari kuvuka n'abandi. Ndabyumva. Hanyuma rero byaje kuba ubuzima butari bwiza nyuma yo kurangiza kwiga, agakora Kaminuza, ibintu, kaminuza, agakora ibintu ukabona si byiza, ukabona umuntu arabangamiwe. Kandi nanone agikomeje muri ubwo burwayi bwe kuva 2007 abivuga kugeza 2018, ngira ngo niho ibyacu byagiye hanze. Ariko yigeze kundega muri RIB. Okay, tugaruke inyuma gato. None se kuvuga ko we yakubwiraga ko arwaye ntubyemere, hari abandi bagore yari afite uzi ku buryo nyine utabyemera? Hari ikintu Niyihe mpamvu yatumaga utabyemera? Njyewe Katarwaye. narabyemeraga, abifuza narabyemeye, njya kumuvuza, abaganga bagatanga i preuve tangible ko atarwaye. Noneho nk'umuntu ufite ubwenge uratekereza. Nigeze no kumubwira akantu, ndamubwira ngo "Je vais faire une étude sérieuse sur cette situation." Arambwira ngo uzayikore. Urumva nagomba gusuiva de près. Narabikurikiranye, nsanga ni ukubeshya. Tugaruke inyuma, hari abandi bagore afite? Abafite atabafite, njyewe ntabwo nabikurikirana, nta n'icyo byamarira kubimenya. Ashobora kuba arwaye, so Oya. why not? Oya. Eh? Oya. Okay. None mugeze mbo nyuma washaka akimara kurega muri RIB? Andeze muri RIB rero, yandeze itariki 3, bampa convocation, bayimpaye. Convocation yari iki? Njyewe nitabe RIB. Witaba muri case? Umugabo yandeze. Ehe. Akurega iki? Yandeze ibirego ngira ngo ni bitatu. Ibyo nibuka biri ku mpapuro hano ndabifite, ntabwo ari ikintu mbeshya, kandi ngira ngo n'abantu bose barabizi. Bo muri ako gace? Cyane, n'abatari abo muri ako gace barabizi, kuko kiriya gipapuro ni igipapuro kiba systématisé. Abantu bose barabibona, kuko urumva naragikuruye, ariko ngomba no kucyereka abantu bakibone akarengane. Yandeze rero muri RIB mu kwezi kwa 11, tariki 3, 2019. Ejo bundi. Andega ibirego bitatu. Yandeze ngo namuteye ibuye. Muteye ibuye? Ngo namuteye ibuye. Ngo ariko namuteye ibuye itariki 2 z'ukwa gatanu. Andega ngo arahohoterwa. Icya gatatu ndumva yarandeze ngo naramurumye. Guhohoterwa mu buhe buryo? Ihohoterwa ntabwo ari ikintu gikorwa umunsi umwe. Nyine ubwo se yakoreze irihe hohoterwa? Kuko ni Ntaryo ryinshi. yasobanuye. Yavuze Kuko ryari na ihohoterwa ntaryo. gusa. Yavuze ihohoterwa gusa, ko nta ryari na ntaryo, kuko iyo aza kurisobanura nabwo ari kumirwa. Ngeze kuri RIB mbitabye, ndabaza nti se ibyo simbizi, ntibyibuye simbizi. Oh, ndababaza nti ariko niba uvuga ko namuteye ibuye mu kwezi kwa gatanu, tukaba turi mu kwezi kwa 11, yaberetse igikomere? Niba yarakiberetse, mwaba mwaragifotoye, cyangwa se akayerekana ifoto y'igikomere afite. Ntayo banyeretse. Ariko noneho igitangaje, amubwira abatangabuhamya yatanze abagabo, abatangabuhamya nyine, yatanze abatangabuhamya batatu. Umutangabuhamya wa mbere ni umukobwa cyangwa se umugore wakoraga mu kabari kwa mukuru we. Nawe urabona bano bagore bakora mu tubari. Ya, ndababona. Kandi yaravuye he? Yaravuye mu kagari ka Kagugu, mu murenge wa Gisozi. Hano ku Gisozi. Hano ku Gisozi, i Kigali. Amuzana mu kabari kwa mukuru we. Uwa kabiri ni umukozi wo mu cyokezo n'umucoma, ndetse bamwitaga n'izina nyine rijyanye no gucoma. Abo bakozi babiri Niwe yatanzemo abatanga. Niwe yatanzemo abatangabuhamya. Mu buzima bari batarinjira iwacu. N'ubu waba bageze imbere hano, ntabwo bakubwira ko urugo rwacu baruzi. Aho gutanga abatangabuhamya abaturanyi, abaturage, yatanze abatangabuhamya cyangwa inshuti z'umuryango. Cyangwa inshuti z'umuryango. Abatangabuhamya yabagize umugore ucuruza inzoga mu kabari. Rimwe na rimwe aba yicuruza burya. Ya, akenshi. Akenshi. Urumva nawe umugore wicuruza n'umucoma baturutse mu kabari kwa mukuru wawe. Kugira ngo ubazane ngo nibashinje umugore washatse, mwashakanye, mukundana, mukabyarana. Atari n'inshuti z'umuryango wenda ngo. Dufite abaturanyi duturanye benshi, nta n'umwe yatanze kuko, ariko hari n'undi ngo yafashe undi. Byashobokaga se ko n'ubundi kubera ko mwari mufite abana bakuru ko yatanga, yabatanga mu abatangabuhamya nyine? Uwa gatatu mu batangabuhamya yafashe umwana wa gatandatu aba ari we ajyana. Niba harabayeho ihohoterwa, ko ihohoterwa rikorwa igihe kirekire, kuki udatanga umwana wa mbere, ugatanga uwa gatandatu? Yenda ubwo azakora indi dosiye ahindure, simbizi. Bivana n'umuntu. Ariko icyo nakubwira cyo ni uko ngezeyo nababajije ayo mafoto y'ibikomere, ntabwo bayanyeretse. Bambajije ihohoterwa, babwira ko ihohoterwa ridashobora kumenywa n'umukozi uje vuba mu kabari kwa mukuru we, kandi ucuruza inzoga n'umucoma. Ntabwo bari kwinjira mu rugo iwacu, nta nubwo bari bahazi, nta nubwo n'uyu munsi barigera bahinjira. Urumva ko icyo ni ugusebya umuntu cyane. Icyo rero, icyo kirego cyarahavuye ku Ruhuha. Urabyumva, niba amategeko y'u Rwanda urayazi, amategeko y'u Rwanda arubahirizwa, abanyamategeko turabemera, uyu munsi ni abantu twemera, kandi u Rwanda rugendera ku mategeko. Niba ibyo byaha narabikoze, kuki RIB ya Ruhuha itampannye? Ni uko yasanze atsindwa. Cyarahavuye rero kijya muri RIB ya Gasabo, mu bugenzacyaha bwa Gasabo, nabo bacyohereza mu rukiko, aho ubugenzacyaha bwasabaga urukiko rwa Gasabo kumfunga imyaka 2. Urukiko rwa Gasabo ntabwo rwampamagaje. Igipapuro ndagifite hano, icyo ngicyo cya RIB Gasabo. Icyo gipapuro rero naje kwibaza nti: umugabo aramutse akureze muri RIB, mwashakanye, abatangabuhamya agatanga abakozi bo mu kabari kwa mukuru we, umugore ucuruza inzoga n'umucoma, kandi muri ako kabari haba harimo abantu banyweramo benshi, ndetse bari banarimo. Numvise ko hari n'undi mwana babwiye ngo najye kunshinja w'umugabo wabaga ndetse muri ako kabari nawe akoramo. Baramubwiye ngo najye kunshinja, arababwira ati: "Ngewe uriya mumama sinshobora kumushinja ikintu ntabonye." Baramwirukanye. Pole, kuko yazize ubusa, yihangane. Tugeze kuri Tugeze kuri icyo gipapuro cya RIB. Urumva umugabo yakureze muri RIB, agakora ibintu nk'ibyo ngibyo, abatangabuhamya n'abakozi bo mu kabari kwa mukuru we, agafata n'umwana wawe akamushuka, ni ukumushuka, umwana barengana burya, akamwandikisha ibintu nk'ibyo ngibyo, bisebya cyangwa se bishinja mama wowe, urumva ko atari ikintu cyiza. Uwo nguwo ntabwo mwabana mu ishuka, ni ikintu gikomeye. Nibwo rero nanditse ibaruwa. Nanditse ibaruwa nishinganisha, kuko niba umuntu akureze muri RIB gutyo, ntabwo wagaruka ngo mubane mu ishuka, kandi umutekano wawe icyo gihe aba ari muke, ashobora kuhata ubuzima. Nandika ibaruwa nishinganisha, nyandikira inzego zose, ari inzego z'ibanze, ndetse ari n'inzego z'umutekano, uhereye kuri mudugudu, gitifu w'akagari, gitifu w'umurenge, kugera ku kwa meya, ndetse n'inzego z'umutekano, bose barabibonye. Bamaze kubibona, ubwo urumva ko nari nandikiye gitifu w'umurenge. Gitifu w'umurenge mu buyobozi bwe cyangwa se mu bubasha bwe yankuye mu nzu, banshyira mu yindi nzu. Njye nkijyamo. Inzu bagushyizemo ni iy'umurenge? Ni iy'umuryango, ni iyacu, ni iyanjye n'umugabo. Nanone mwari mufite inzu ebyiri? Dufite nyinshi, ariko bampaye imwe muri izo nyine ngo mbe nyigiyemo. Hanyuma nyibamo, nayigezemo itariki 30 z'ukwezi kwa mbere, 2020. Naje rero kwibaza nti: ubuzima ubundi iyo washatse uba warashatse, ugomba kubana n'uwo mwashakanye mu gihe mwese mukiriho. Niba ngiye muri iyo nzu nawe agasigara hariya, kandi ku bibazo bimuturutseho, nafashe cya gipapuro cya RIB kijyana mu rukiko rwa Nyamata, nsaba ko bantandukanya n'uwo mugabo, kuko nabonaga atakiri umugabo, ahubwo ari umugambanyi. Ubwo rero ikirego naragitanze cy'ubutane, ariko urazi ko kiba gishamikiyeho icyo bita référé. Icyo cya référé rero, nabo banzuye ko ampa ibintunga, amafaranga, noneho bakampa n'iyo nzu nyine bw'agateganyo. Nuko mbaho ngaho rero Muri mba make njyenyine. Tugaruke inyuma ubu ngubu kuri side y'umugabo. Ubundi ubwirwa n'iki, cyangwa se niki cyatumye akwanga? Urakoze. Umuntu afite umutima we kandi ntashobora gusoma, uretse Imana yonyine igisoma imitima kandi ikayisomera rimwe icyarimwe ku bantu. Ntabwo nakubwira ngo ni iki kuko ntacyo nzi, ariko we ubwo aragifite. Kandi ashobora no guhera ku busa, kuko dayimoni yayemereye ikinjira y'urwango, cyangwa se y'ubugambanyi, cyangwa se y'ubugome. Iyo ayemereye iramukoresha, itayemereye ntigukoresha. Icyo gihe usaba imbaraga z'Imana. Iyo wemerera imbaraga nk'izo ngizo ziragukoresha, ukaba wagambanira uwawe, hari nuko kwigambanira, cyangwa se ukaba wamwanga kuba wiyanze. Iyo ugambaniye umugore mwashakanye, mukabyarana, mugakundana, uba wigambaniye burya. Ah, mu bakristo akenshi twizera ko ubundi nta kintu kiba gitunguye umukristo, nuko mbyizera. Kandi nawe nuko. Ese mu myaka yo hambere ukiri muto, cyangwa se urabona bije muri 2019, ubundi hari igihe Imana Kera. hari igihe Imana yabikubwiye ko uzahura nabyo? Burya usenga Imana cyane, ukaba umukiranutsi, cyangwa se ukagerageza gukurikiza amategeko y'Imana. Iyo ugerageje gukurikiza amategeko y'Imana, uhura n'ibigeragezo. Iyo rero ikigeragezo kije, ugerageza gusaba imbaraga ku Uwiteka kugira ngo ubashe kukibamo. Nanone ikindi, iyo uri umuntu w'Imana, iyo uri umwana w'Imana, ikigeragezo kikugeraho, Imana yakigutanzemo, Imana ikakibamo. Waba uri kugambanirwa, Imana ikaba irahari, ikabikuraho. Waba uri gucishwa hirya no hino, kuribatwa, Imana ikaba irahari, ikabikuraho. Rimwe na rimwe ukarya bikemera, ukaryama bigakunda, ndetse ukanabyibuha bigashoboka, kuko Imana yakigutanzemo. Ariko Imana itakigutanzemo, cya kigeragezo kiraguhitana. Iyo wemera Imana rero, Imana igutanga mu kigeragezo, ukakibamo wizeye kandi uzi neza ko kizarangira. Tugarutse ko ubu ushyingiye, habayeho umwana wa kabiri wawe. Nashyingiye ufite umwana wa kabiri. Umwana w'imfura afite imyaka ingahe? 28. 28. Yego. Uwa kabiri niwe washyingiye? Washyingiwe. Byagenze bite kugira ngo bakwirukane mu bukwe bw'umwana wawe? Umwana wa kabiri yarashyingiwe, ariko aho byabaye cyane ni igihe nashyingiwe umwana wa kane. Umwana wa kabiri yarashyingiwe, ubukwe sinamenya aho bwabereye, ariko invitation barayitanga, nanjye barayimpa, ayiha umwana wa gatandatu. Kubera iki wamenye ko ubukwe bwabaye ariko ntumenye aho bwabereye? Kuri iyo invitation nta address yari Kuri ihari? invitation handitseho ngo "Ndamenyesha", ntiyavuze aho ubukwe bubera. Ngira ngo n'abaturage bahawe izo invitation barabizi kuruhuka, ntabwo ari inkuru mbarirano. Yashyizeho ngo "Ndamenyesha", noneho akavuga ngo kubera corona, ngo abantu bagomba kuba bake, ntibazaze. Ahantu buzabera ntabwo hari hariho? Ntabwo hari hariho, ariko Kuri nanjye invitation yawe sinahabwiwe. gusa? No ku zindi. No ku zindi narebye, no ku zindi z'abaturanyi, nta hantu ubukwe buzabera hari hariho. Ntaho gusabirwa, ntaho gushyingirirwa, nta naho gukorera reception. Noneho rero ngewe naje kubushakisha, nkoresha moto y'umunyeshuri twiganye, inshakira muri zino district eshatu za Kigali, z'umujyi wa Kigali. Gasabo, Kicukiro, Nyarugenge. Yego, ubukwe tubusanga Christus, ariko twananiwe. Mpagera saa, arambwira ati "Ubukwe ndabubonye." Mpagera saa 5, ubukwe bwari saa 7. Mpageze ndicara, ariko ndeba n'agapapuro kabemerewe gutaha ubukwe. Umukobwa bari bamwemereye 15, umuhungu 15. Kuri côté y'umukobwa, urumva niho narindi, habanzaga umugabo, hagakurikira izina ryanjye n'abandi. Ntabwo uciye mu ijambo, kunuze kuri invitation haba hariho umuryango wa kanaka na unejejwe no gutumira No kubatumira mu bukwe bw'abana babo. Na baba ari bo. Buzabera Aha, ntabwo Icyo izina nta ryawe ntabwo ryari ririho? Oya, njyewe ndi umumama, yari yanditse izina ry'umupapa w'umuhungu n'izina ry'umupapa w'umwana, ariko ubukwe buzabera aha. Ntahariho. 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 Nari Ubwo yaranje. butegurwa ntabyo wari uzi? Ntabyo narinzi, nari naravuye mu rugo kera, nari naravuye mu rugo kera ahubwo. Bivuze ngo nyuma umukobwa wawe yarasabwe, Yego. n'ubukwe burategurwa utabizi? Nkeka ko atasabwe kuko hari muri corona. Yenda ubwo batanze inkwano, simbizi ibyo ngibyo, naba mbeshye. N'inkwano ntayo uzi? Ntabyo nzi pe, ntabyo nzi ahubwo. Umwana wagiriye ku gisa. Cyane. Amezi 9 igise n'igisanza. Ntabwo ari iby'umugabo. Banyohereje invitation, ayiha umwana wa gatandatu, arayinzanira. Arambwira ngo hazaba ubukwe. Invitation ndayireba, nsanga nta hantu ubukwe buzabera. Njya guconsulta izo yahaye abaturanyi, nsanga nta biriho. Ariko amaze kuyimpa, ahamagara musaza wanjye w'i Rusizi, aramubwira ngo tumuhaye invitation, ngo ariko ntabwo azataha ubukwe. Iryo jambo rivugwa ubu mbere y'uko ubukwe buba. Amaze kumuhamagara, musaza wanjye yarampamagaye, ndamubwira nti: "Ndakeka ko udafite ubuzare bukomeye kurenza ubwo mfite ku mwana wanjye." Icyo ntabwo wakakimbajije gutyo. Kandi ubukwe ntiburaba, reka ubukwe bube. Nakomeje gushakisha ubukwe ndabubura, ariko urumva ko nabumenye nkoresheje moto. Ubukwe mbumenye, nahageze saa 5, ubukwe buba saa 7. Twinjira mu rusengero. Hanyuma mu rusengero rero nibwo baje gutuma umusécurité ngo: "Sohora uriya mu mama." Ndamubwira nti: "Sécurité ugutumye namubonye, ariko bankecinze umuriro, ndi kuri lisite y'abataha ubukwe." Nanone kandi ikindi, Upimishije na COVID. ndi nyina w'umukobwa. Ndi nyina w'umukobwa. Nasohoka gute? Ashyiraho imbaraga. Ndamubwira ntiwishyiraho imbaraga. Wishyiraho imbaraga, kuko imbaraga zawe ntacyo zivuze. Ntabwo wasohora nyina w'umukobwa. Abantu bari ahangaha bose burya basohoka, ariko nyina w'umukobwa agasigara, kuko niwe ufite priorité ku mwana we no ku bukwe bwe. Yarabiretse, ubukwe burarangira. Nagiye mu modoka ya ba mwana, réception ibera Nyarutarama. None réception irangiye, habaye gutwikurura aho nyene. Bwari bwije kandi ari muri corona. Mubyara w'umugabo yahamagaye taxi voiture imutwara, nyitereramo. Nanjye ndagenda, sinari aho nerekeza, kuko nta muntu nari mfite. Nabyutse icyo gihe, twaragiye, ngira ngo naraye Maranatha Church inyuma y'urusengero. Waraye inyuma, hanze, uvuye mu bukwe Hanze. bw'umwana wawe. Inyuma y'urusengero, Maranatha Church. Uvuye mu bukwe bw'umwana Mvuye mu wawe. bukwe bw'umwana wanjye. Nta n'igiceri nari mfite, nta n'ubwo nigeze menya iby'inkwano, nta kintu na kimwe namenye. Mu gitondo ndabyuka, ntaha i Bugesera. Yego, ngera i Bugesera ubwo Ugera i Bugesera. Nashyingiwe umwana wa kabiri, ari we wari ushingiwe ubwa mbere. Ejo bundi rero kuri 20 z'ukwa munani atanga nanone invitation, atanga na twa dupapuro tw'inama y'ubukwe. Ngira ngo uwazitanze nawe arabizi ku ruhuha, ntako yampaye, nta invitation yampaye. Ariko nza Ariko ubwo niwe dawe wari wamuhaye nyine yo Birumvikana, yagombaga gukora icyo bamutegetse. Nashakishije ubukwe ndabubura. Nanone ku wundi mwana wa Ku wundi kane. mwana wa kane, ariko ushingiwe bwa kabiri. Ntuze kumbaza ngo nabimenye gute aho ngaho, wihangane, ni ibanga ryanjye. Mu by'ukuri namenye aho ubukwe bwabereye. Ubukwe bwabereye Onomo Hotel ku isaha ya saa 1, saa 12:30. Saa 1 nari ngeze kwa Kanimba. Ndavuga ntibataza kwitwaza corona. Kwa muganga. Kwa muganga nipimisha corona virus, basanga ndi négatif. Hari umwana nawe wari wansabye lift, ndamubwira ati: "Tugende." Nawe yarambwira ati: "Mpimisha." Nari nsigaranye amafaranga 5000 byonyine. Uwo mwana ndamupimisha, turagenda na shoferi. Tugera Onomo Hotel saa 2:30. Tuhageze, umuntu nabashije kubona ni wa mwana w'umugabo n'umukwe. Ndabasuhuza. Ngiye kubona mbona haje mukuru w'umugabo, haje n'umugore wabo, ni ukuvuga umugore wa murumuna w'umugabo. Nabo ndabasuhuza. Nyuma mbona umugabo araje atwaye umwana wa nyuma, kuko abana b'abakobwa bose Bucura bari bwanyu. Bucura bwacu. Abana b'abakobwa bose bari baraye Onomo Hotel. Ndavuga nti nta kundi. Ariko ubwo duhagaze nyine hepfo y'aho mbona nk'aho bashyingirirwa, simbizi, niko nabibonaga. Umugabo aravuga ngo nibazamuke bajye haruguru. Sécurité arasoma ngo: "Umuntu utibona kuri lisite ngo ntiyinjire." Nari mpagararanye n'umugore wabo, nari mpagararanye na ba mwana. Ndavuga nti tsi. Ntabwo wari kuri lisite? Ntabwo nari kuri lisite. Umugabo kwibagirwa kuri lisite y'umwana wabyaye ukamutwita amezi 9, igise n'igisanza, uwo nguwo umwita ute? Kandi nanjye nkubaze, ihangane, umwita ute? Yala. Sécurité yaravuze ngo utiyumva kuri liste ntiyinjire. Ndavuga nti jyewe ndi mama w'umwana, ariko uriya ni papa w'umwana. But no, okay, W'umukobwa. Tugaruka aho ngaho gato, hari umuntu bari bazanye ugusimbura? Ntawe nabonye. Nanabajije uwo mugore wa murumuna we, ese niwe bazanye unsimbura? Ararira. Ararira. Ba mwana yarabyumvaga. Umukwe yarabyumvise. Sécurité aragenda abwira umugabo ati: "N'ubundi bakwemereye abantu 50, ariko ufite 43. Ushyiraho umugore, ushyiraho nyina w'umwana, nyina w'umukobwa." Aravuga ngo uwo ntabwo ari nyina. Wa mumama twari kumwe, uriya nyine mugore wabo, yarongeye amena amarira menshi, menshi. Ndamubaza nti: "Se kurira?" Ntihangane, kuko ibi kigomba kuba ikigeragezo umuntu yakira, kuko Imana igifashisha umuntu agakomera. Turamanuka twegera hepfo, ubwo nibwo batangiye kunsohora, ariko tuza kwicara muri za ntebe zari ziri hepfo. Ntabwo nigeze kubwira kuri onomo wabibona. Noneho aho bari bateguye nyine haragaragara. Umukuru w'umugabo yari yicaye ku ntebe ya mbere, ba mwana akurikiyeho, umugore wabo n'umugabo yicaye iburyo bwanjye, njye ndi ibumoso bwe. Ndakeka ba mwana yabwiye ko twarabyumvaga ibyo yamubwiraga. Yaramubwiye ati: "Inginga murumuna wawe areke gukora aya mahano." Ni hano yakoze, ni ishyano, kiriya ni ikintu kitabaho, n'Imana yo mu ijuru yarabyanditse. Ntabwo nabeshya, ntabwo kiriya kintu kibaho. Umugabo rero yaracecetse, uwo mukuru w'umugabo yaracecetse, nta kintu yavuze. Ahubwo yarahindukiye ashaka kumvugisha, nanjye ndaceceka, mwima amagambo, kuko icyo gihe ni igihe kiba gikomeye. Haje rero undi muntu nanone uturutse hanze, ariko yiyerekana ko ari nka shefu ngo w'abasécurité. Arambwira ngo afite ubutumwa bwanjye. Ndamubwira nti: "Rero nta ubutumwa buri secret, ntabwo mfitanye nawe, bivugire hano." Arambwira ngo ninsohoke, ntabwo nkenewe. Ndahaguruka, ngiye kugera hirya mpura n'umwana wanjye wa gatandatu, nawe arambwira ngo mu gihe udakenewe sohoka. Ni nk'inkota isobota. Ndasohoka, negera hirya, ariko njya ku modoka. Bose baraza barambwira ngo ninsohoke. Hari umudamu wakuburaga, arababwira ngo ibi bintu mukoze, ngo Imana izabamanuriraho amakara. Aba ari kubavuga bati niyo umugore atabana n'umugabo ntabwo yamusohora mu bukwe. Barambwira ngo nihute cyane ngo mve aho ngaho. Ndababwira nti ntegereje shoferi wanjye, araza yatsa imodoka, turasohoka. Tugeze, ariko ubwo mu gusohoka naciye hafi y'umukwe, arambwira ati: "Ihangane." Nawe ngira ngo amarira yabungaga mu maso, nanjye kwari uko. Tugeze hanze imodoka iratunanira, iratunanira, njye na shoferi iratunanira pe, iratunanira, dusa n'abantu bahagaze. Haca umusaza atubwira, atubaza ngo: "Ese murarwaye?" Tuti: "Imodoka se irabananiye?" Tuti: "Iratunaniye." "Mbashakire se umuntu ayibatwarire, mufite amafaranga?" Turamubwira ati: "Ntayo dufite." Ariko umushoferi yarihanganye gato, yishyiramo akabaraga, atwara imodoka angeza i Nyanza. Kugeza i Nyanza muri gare. Ageze i Nyanza muri gare. Tugeze muri gare arambwira ati: "Ngaho rero va mu modoka, ukomeze kwihangana, ngewe ndagiye." Mvamo, ariko wa mwana twahaye lifuti yakomeje kuntwariza agakapu, tugera ku modoka Nyanza Ruhuha, nyinjiramo. Yari imodoka y'umushoferi wa Ruhuha, nawe turatahana. Ngeze Ruhuha barambaza ngo: "Twamenye ko i Nyanza wari uri kumwe n'umwana ushobora kuba ari uwawe." Ndababwira ntoya, si uwanjye nubwo angana n'abanjye, ariko ni umwana wari wamperekeje. Nuko byagenze nyine, ngera mu rugo. Byari ibintu bikomeye, ngira ngo ni ukuryama ariko ukibaza byinshi, umutima ukakurya. Ba mwana wawe ntabwo bigeze bakuvugisha se nyuma y'uko nyuma Nyuma y'iyo scandale, nyuma y'ayo mahano mabi ateye isoni yakozwe n'umugabo, ntabwo ba mwana w'umugabo ntiyampamagaye, ahubwo nahamagawe na ba mwana w'umugore. Bakubwira? Arambaza ngo ese ngo kuki ntagiye, ngira mwene wacu i Kigali, ngo kuki ntagiyeyo, ariko burya ari wowe wabishobora, ntibyaba byiza umuntu agiye mu rugo. Hari abantu bose muri famille yawe uvukamo bari batumiye mu bukwe? Ntabo nabonye. Nta n'umuntu wo ku Ruhuha wigeze utaha ubwo bukwe, keretse ab'umuryango we. Ab'umuryango we nabo nabonye ni uwo mukuru we, undi nabonye ni uwo mugore wabo. Niba abandi baraje nyuma, yari yabahaye amasaha atandukanye, simbizi, kugira ngo abanze akore amahano. Birashoboka ko hari abaje nyuma. Hano barabyaye, barashyingirwa, no, bamaze gushyingirwa, ntabwo wigeze ujya kubasura se? Ni ku itariki 20 z'ukwa munani. Ubu se umuntu utakwemereye gutaha ubukwe, umugabo mwashakanye gusura mu bukwe, imbaraga zo kujya Ndavuga gusura? abana, ujye gusura umukwe n'umukobwa wawe. Nta nubwo nzi aho batuye. Kugeza ubu ngubu ntabwo uzi aho Nta nubwo batuye? baramvugisha. Nyuma y'ubukwe ntabwo wigeze bakuvugisha? Na mbere y'ubukwe ntibamvugishije. None wa wundi wa kabiri, ari wowe washyingiye mbere, we wagize ujya Uwashyingiwe mbere kumusura? yarabyaye. Ntabwo nigeze menya ngo yaratwise, nta nubwo namenye ngo yagiye kubyara. Ntawabimbwiye, ariko avuye umunsi wo kuva mu bitaro, ba mwana w'umumama yarampamagaye, arambwira ngo barabyaye abana babiri kandi barava mu bitaro. Yabimbwiye umunsi wo kuva mu bitaro. Ubwo biba birarangiye. Natekereje kujya kubasura ko nari nanabiteguye, bahita bafunga Kigali, guma mu rugo. Hashize igihe natwe baradufungira Ruhuha, badushyira mu kato muri guma mu rugo. Ubwo nyuma yaho niho habaye ubukwe. Ariko igihe ni igihe, nzababona abana. Hari ukuntu Nzababona. Iki kibazo ufite cyangwa se izi ntambaro guhura nazo, hari ukuntu uvuga ngo ubundi bigenda bitewe, ukeka ari iki cyatumye abana bose barindwi wibyariye wowe bakwanga? Umuntu aramutse akwanze, uwo mwashakanye akwanze, akakwangisha abo mwabyaye, burya aba yifuza kwiharira imitungo. Ikindi aba ateganya, arazi neza ko nkunda abana cyane. Uko nabareze abaturanyi barabizi, n'urukundo nari mbafitiye barabizi, uretse n'abo nabyaye n'abo ntabyaye ndabarera. Atekereza ko kubatwara cyangwa se kubashukashuka ibintu nk'ibyo bibi, atekereza ko watorongera. Ashaka gutuma wiyahura se Cyangwa se ko wiyahura, urakoze cyane, cyangwa se ko wiyahura, cyangwa se ko uhinduka umusazi. Ntabyo azabona kuko hari Imana. Nakubwiye ko hari Imana ibanza mu kigeragezo. Imbaraga uzikura he zo gukomera? Imana, senga Imana. Nta kazi ufite, nta mwana ukuba hafi mu mbyaro zirindwi, wenda atari uko bapfuye, ahubwo barahari. Iyo abantu Ikindi, bakuvuyeho, imbaraga uzikura he? Iyo abantu bakuvuyeho, Imana irakwegera. Aho nkura imbaraga nta handi, ni ku mbaraga z'amasengesho. Imana niyo itanga imbaraga zo gukomera, igatanga imbaraga zo kwihangana, igatanga imbaraga zo gushikama, ndetse wa wundi wagiye, kuko yishobora byose kandi iruta byose, ugasanga Imana yarakwegereye cyane kurenza. Yego. Iyo ukuriye uko yagiye abiba urwango hagati yawe mu bana nawe, wumva yarababwiraga iki? Yabwiraga se mama wawe gutya na gutya, wumva ko ari iki? Ni irihe jambo cyangwa se ni iyihe méthode umugabo yakoresheje kugira ngo abana bakwange bose uko ari barindwi? Iriya méthode Yababwiraga méthode ibiki? yaba yarakoresheje ntabwo yaba ari méthode nziza. Ariko umbajije ngo ni iki nkeka ko yabwiye abana, nakubwira nti gukeka ni icyaha kuko ntabyumvise. Iyo nza kuba narabyumvise nabikubwiraga, ariko ntarabyumvise. Gukeka ni icyaha ku Mana. Ntabwo nakeka, ariko ntiyababwiye byiza. Akugeze kuganiza ko yakubwiraga ngo yababwiraga ngo mama wawe ngo ni umukozi, ngo ntabwo yababyaye, ngo Ibyo niba yarabibabwiye ni akazi ke. Uyu munsi yarabibabwiye, atarabibabwiye, niwe bizabazwa. Ufite icyizere ko abana bawe bazagaruka? Ndagifite, ndagifite cyane, bazagaruka. Bazagaruka. Burya ntabwo ikigeragezo wakijyamo ngo ntikirangire, kirarangira. Niba mfite icyo kigeragezo kizarangira kandi bazaza, kandi nzabakiriza yombi. Uruzukuruje, ariko ntuzi abuzukuru wawe. Nabo Atari uko nzababona. bapfuye, ariko barahari. Barahari. Ufite n'abakwe mudahura. Yego. Bashobora kuba bari kureba iki kiganiro, n'iki wababwira? Icyo nabifuriza ni ukugira urugo rwiza, ni umugisha. Byose bizababeho neza kandi Imana izabibafashemo. Akenshi hari igihe tugira umugisha uvuye ku babyeyi cyane. Buriya umubyeyi w'umugore atanga umugisha. Ese bishoboka bite ko wowe Ntacyo wavuga, nta n'icyo wakora, nta n'icyo wageraho udafite uwo mugisha. Yala. Turi ku musozo, nimero yawe kugira ngo ugukeneye. Yewe, nimero yanjye kuvugisha. izwi kandi ihoraho ni 07 88 86 11 07. Ni 0788861107. Yego. Umunsi ubu ngubu ubusanzwe, mu buzima busanzwe, ukora iki kugira ngo Mu buzima busanzwe ubu ngubu ntabwo, nta accès mfite ku mutungo wanjye, byose narabyambuwe. Nta kintu na kimwe kindengera. Inzu nagiyemo niyo mbamo, ariko hari amafaranga baciye umugabo mu rukiko, bara antunga, ubu ngubu arayatanga.